Reka mbasuhuze mwese mukomeje kubana natwe kuri televiziyo y'u Rwanda n'ikiganiro igisobanuro cy'ubutwari. Uyu munsi rero turifuza kumenya ngo babandi twita intwari babayeho gute, cyane ko hari urwego rw'imena rurimo intwari zikiriho cyane cyane abana bo ku Nyange. Uyu munsi turabita ngo n'abana bo ku Nyange, uyu munsi n'abantu bakuru cyane kuko urumva kuva mu mwaka w'igihumbi 1997 biga mu mashuri yisumbuye aho ngaho ku Nyange kugeza mu mwaka wa 2021 urumva haciye igihe kinini cyane. Ndi kumwe na Priska Uwamahoro, akaba ari umumama umubyeyi wubatse abarirwa muri izo ntwari. Ni ibintu bikomeye cyane kuganira n'umuntu nk'uwo nguwo, yitwara gute muri societe, abayeho gute muri societe, ntabwo bisaba kwigengesera. Nibyo byose tugiye kumenya kuri we, anadusobanura kuba intwari bivuze iki. Tugwaye ikaze mu kiganiro Priska. Murakoze cyane. Mfite amatsiko akomeye cyane yo kumenya ubundi nk'intwari, urumva wabaye intwari kubera ibintu byababayeho mu mwaka w'igihumbi 1997 mwiga ku Nyange. Dusubiza inyuma twibutse byari bimeze gute? Yego, murakoze. Mu by'ukuri twabaye igihugu cyacu nk'abanyeshuri twigaga ku ishuri rya Nyange riri mu karere ka Ngororero mu ntara y'Uburengerazuba. Icyo gihe ryari mu cyahoze ari prefecture ya Kibuye, mu by'ukuri hari muri commune Kivumu. Muri 1997 mu 1997 nsubiye inyuma ni ku itariki 18 kwezi kwa gatatu mwaka w'igihumbi 1997 ubwo twigaga ku ishuri rya Nyange rya École Normale Primaire NP Nyange. Muri iryo joro haje igitero cy'abacengezi, duterwa n'abacengezi kuri iryo shuri. Muri icyo gihe abacengezi nta nubwo ryari ryagasakara, ni izina ryaje muri icyo gihe, ngira ngo ni nyuma iyo bibaze usanga ari imyaka 3 nyuma ya jenoside yakorewe Abatutsi. Kandi muri kiriya gice cya Kibuye hariya muri commune Kivumu, kuri iriya aho hitwa Nyange nyine, ngira ngo muzi ko hari na kiliziya y'Abagatolika yari yasenyeweho Abatutsi. Mu by'ukuri abacengezi zari interahamwe zagarutse gukomeza gukora ibikorwa by'umugambi bari barateguye, noneho baza mu banyeshuri. Twebwe twari ku ishuri twiga, hari mu masaha ya 2:00 z'umugoroba turimo dusubira mu masomo yacu. Ngira ngo murabizi abanyeshuri bagira igihe cyo gusubiramo amasomo mu gihe cy'umugoroba, biza amanywa. Twumva urusaku rwinshi, tukumva na amasasu, tukumva n'imbunda ziturika, ariko tugatangira kwibaza ibyo biri hehe. Ariko mu gihe cyashize bavugaga ko hari amatracts agenda yandikwa atoragurwa hirya no hino agaragaza ko interahamwe zivuga yuko zizaza gufungura bene wabo bafunze. Ubwo n'abari barafashwe bagafungwa kugira ngo babazwe ibyo bakoze muri jenoside. Abazi Nyange rero, ishuri ryacu risa nkaho riri hejuru gutya ku gapando, ariko kuri kaburimbo ugiye kwinjira mu muhanda, utaye umuhanda nyine wa rute Kibuye ujya i Karongi, mbere y'uko ugera kuri centre yitwa ku Ishusho, hari Nyange nyine hafi n'iyo kiliziya navugaga ya Nyange, hari umuhanda udeviya ukomeza ukagera aho ku ishuri ryacu. Muri uwo muhanda rero ukimara gutirimuka nka metero 100 mu kaboko k'iburyo hari ahantu habaga mabuso mbere y'uko ugera ku ishuri ryacu. Iyo mabuso rero yari irimo abafungwa, harimo nabo bakoze ibyaha, bakoze jenoside, bakekagaho gukora jenoside. Mu by'ukuri rero
izo tracte bazitaga hafi aho ngaho mu mihanda bakazitoragura basoma kuko ikigo cyacu twabaga muri interna twebwe ariko hari n'abana babaye externe ugasanga baratubwiye bati hariya hatowe amatracte avuga ko bazaza gufungura abo muri Mabuso. Rero twatangiye gutekereza yuko ari za ntera hamwe zaje gufungura abari bafungiye aho ngaho twumvishije rwa rusaku rw'amasasu tukavuga tuti buriya ingabo z'igihugu twari tuzizeye inkotanyi zabohoye igihugu turavuga tuti buriya bari kurwana nabo babimenye bari kubabuza gukingura nuko twibazaga nyine turi gukora etide kubera urwo rusaku rw'amasasu. Mu by'ukuri rero ibyo twibazaga ntabwo byari byo. Icyo gihe bari ku ishuri ry'umwaka wa 6 ngewe nigaga mu mwaka wa 5 w'amashuri yisumbuye. Bari ku ishuri ry'umwaka wa 6 ntabwo twari twegeranye bo bari begeranye n'igice cya administration n'umujyi Nyange muzabibona kuri administration hari hakurya yacu. Mu by'ukuri hasaga nk'ahitaruye twebwe ubwo bari bamaze kugeramo kuko niho bahereye kandi bakoraga vuba. Mu gihe tukibyibaza ntibyakubise iminota nk'icumi twagiye tubona natwe baje mu ishuri ryacu ariko byari bidutunguye ubu nuko nyine tuba twarasangiye amakuru. Mu by'ukuri tubona baraje baza bateye ubwoba bari bambaye imyenda ya gisirikare ugasanga hejuru yambaye ishati ya uniform ya myenda ya kera hejuru ya myenda ya kera ya exfar hejuru yambaye ikote rya gisirikare cyangwa se ishati hasi wenda yavanze yambaye ipantaro isanzwe cyangwa se hasi yambaye ipantaro ya gisirikare hejuru yambaye imyenda isanzwe gutyo bavangavanze bafite intwaro zitandukanye. Hari abari bafite imbunda hari abari bafite amagrenade ariko hari n'abari bafite ibikoresho gakondo. Mu by'ukuri umwe yarinjiye mu ishuri ryacu yinjira nko muri uriya muryango kuko ishuri ryacu amashuri ya kera ubu turagenda twubaka amashuri meza. Amashuri ya kera yabaga ari n'umuryango umwe aho kwinjira ari naho habaga ari aho gusohokera. Yinjiriye mu muryango ahita ajyamo hagati undi abambira mu muryango abandi kuko ishuri ryacu risa nkaho ryari munsi gutya imbere hari umukingo abandi bajya kuri wa mukingo n'amagrenade n'ibindi bikoresho navuze bari bafite. Wa undi winjiye rero arangije aza dutera ubwoba aravuga ngo ubwo buryo yinjiye adutera ubwoba bwatumye twinjira munsi y'intebe z'ishuri ngira ngo muraziza amapipitre n'uyu munsi wa none yagikoreshwa amapipitre duhita dukora ku buryo umuntu yinjiza kubera ubwoba duhita dukora ku buryo umuntu yinjiza umutwe munsi ya pipitre ariko nyine pipitre murabizi ko ari ntoya igihimba n'amaguru byabaga biri hanze. Hanyuma atangira avuga ngo dore ngo baranjwe ngo bariga twigiriye Kongo muraza mudukurayo turabuyera mu mashyamba none namwe ngo muranjwa ngo muriga. Murabizi ko kiriya gihe n'ubundi n'urugamba rwa peri muri Kongo ibyo byavugwaga wa musirikare winjiyemo hagati ariko w'intera hamwe. Yego. Mu by'ukuri aravuga ati dore muranjwa ngo muriga ngo eske abivuga mu gifaransa cye ngiye no gusubiramo aravuga ngo eske vous me connaissez turavuga tuti no ngo vous allez me voir ubigenekereje ni nko kuvuga ngo mbese muranzi ati mugiye kumbona. Nuko ubwo ntibyatinze ahita avuga ati nonaha ndavuze ngo abahutu muri iriya nguni n'abatutsi muri iriya nguni muri iri shuri nababwiye ko twari twaryamye munsi. Hanyuma rero hari umwana twicaranaga yitwaga Mukarutwaza Serafina nawe mu ishuri ryacu barashe mbere kwa kundi nyine twinjiye munsi nababwiye ko ari umutwe twashyizemo ariko igihimba n'amaguru biri inyuma ariko nanone ntabwo ibyo bavuga byose urimo urabacunga. Yego umutwe acungana nabo
baba baramubonye uwo Mukarutwaza Serafina mu ishuri ryacu, bahita bavuga ngo agatutsi kazi ka mbere turakabonye. Twebwe mu ishuri ryacu bahise berura turakabonye. Ahita amubwira ngo maze iminsi nkubona hariya hirya ku ishusho, ngo ntiwahagiye. Muri icyo gihe ngira ngo hari kuwa gatatu ku cyumweru, murabizi ko abanyeshuri barasurwa ku ishuri. Mukuru we n'umuwonkere we bari baje kudusura, yari n'inshuti yanjye twaranicaranaga mu ishuri, bari baje kumusura. Rero umuntu yasabaga uruhushya akaba muri cya gihe cy'amasaha yo gutembera kw'abana ya promenade, asaba uruhushya arabaherekeza bageza kuri ya centre yitwa ku ishusho, aho twategeraga imodoka dutaha, yaba ari abataha mu gice cya Gitarama ubwo mu ntara y'Amajyepfo, cyangwa se abataha mu gice cya Kibuye mu ntara y'Iburengerazuba za Karongi, cyangwa se n'abataha na za Kigali n'ahandi, niho twategeraga. Rero bari batuye i Kigali, aragenda arabategera. Mu by'ukuri ikigaragara cyo ubwo bashobora kuba baragendaga binyuza hirya aho ngaho, wenda ari bamwe ari abo mu mafamiye yaho, yenda sinamenya. Ikigaragara cyo baramubonye kuko twebwe tuzi yuko yari yagiyeyo. Ubwo yahise amwegera, numva aramubwiye ngo egura umutwe nkurase, kandi koko ubwo yabivuze n'isasu ryasohotse. Numva umwana aratatse aravuga ngo Yesu we, iryo jambo yararyivugiye Serafina Mukarutwaza. Hanyuma nsa nk'ugira gutya akaboko ko yari aryamye haruguru yanjye, ngo numve yuko koko mu mutwe baharashe. Numva ibintu birenduka. Ubwo nyine barambwiye ko ari ubwonko bwari bwahashwanyukiye, yahise apfa ako kanya. Mu gusubira inyuma rero amaze kumurasa, ko kuri navuze ngo twari duhishe umutwe ubacungira munsi y'intebe, ariko igihimba n'amaguru biraho, naramuteze. Muteze ahita avuga ngo ngo ariko ngo iki cyo kirareshya gute, nawe ni umututsi. Uko niko yabivuze. Usubiye inyuma gato cyane, uwo Serafine bari bamaze kurasa mu ishuri ryanyu, yari n'umushuti wawe, bamenye gute ko ari umututsikazi? Cyangwa mu by'ukuri ubwo barebeye muri ya masura abantu bareberamo, ariko mvugishije ukuri, kuko ukuri niko kuzubaka uru Rwanda, turi kubaka ubumwe bw'Abanyarwanda. N'ubundi twari tuziranye, yari umwana wacitse ku icumu. Muri kiriya gihe abana bacitse ku icumu bari banazwi, kubera yuko inshuro nyinshi wasangaga adafite, nta nubwo yari afite ababyeyi Mukarutwaza, yari yarokanye na mukuru we na murumuna we, hanyuma na musaza wabo nawe. Mu by'ukuri na kwa kundi umuntu yabaga adafite minerivare, babaga bazwi abana nyine bakwiye gushyigikirwa muri kiriya gihe. Ndetse ku kigo cyacu wasangaga ari ikigo n'ubundi kidutoza gushyigikirana. Birumvikana. Yego. Hanyuma rero ubwo nabo bari barebye ya masura y'uko umuntu areshya n'amazuru, ibintu nk'ibyo. Rero mu gusubira inyuma niho nasobanuye ko njyewe namuteze ko amaguru n'igihimba byose byari hanze, ariko nyine nari na muremure, nari umwana ushinguye, ni ukubwongo bwahita nanjye andasa. Bandashe isasu ryo mu mutwe, ariko ngira amahirwe ntiryahinguka. Igihugu cyacu kiratuvuza bararihandura, kuko barihanduriye i Kabgayi, niho bahise bihutira kutugeza, kuko iyo ugiye hariya Kivumu cyangwa se Nyange ni hafi y'i Muhanga, cyangwa se ahahoze hitwa Gitarama. Kabgayi rero ni hariya. Mu by'ukuri bandasa isasu ryo mu mutwe, ariko banandasa n'irindi ryakubise gutya rigahingukira inyuma, bishobora kuba yaravizaga nk'umutima, ariko by'amahirwe nyine sinzi, Imana ikiriza mu kantu gatoya niko navuga. Imana irandokora kugira ngo n'uyu munsi mbabwire ubuhamya bwanjye, ndetse ngire n'icyo mbwira Abanyarwanda n'urubyiruko bagenzi bacu, nk'uko natwe twari urubyiruko icyo gihe. Ariko bananjombaguye n'ibyuma. Urumva bakwitayeho cyane, ni ukubera uwo mugeri wari umukubise cyangwa? Ntabwo mbizi, ariko yaravuze ngo iki kintu cyo mbese kirareshya gute, nacyo gishobora kuba mbese ka kantu k'ubututsi yaragakomeje. Nk'uko nabivuze mu gutangira, yari yavuze Abahutu, Abatutsi turamwihorera. Hanyuma
atangira noneho kugenda yirobanyiriza, ari naho yahereye kuri wa mwana wari weguye umutwe, agahita amubwira ngo we umaze iminsi unyurana hari, urumva nyine yari yaranamubonye. Hanyuma rero mu gusubira inyuma avuye kuri njye, umwe mu bandi bacengezi bari binjiye, umwana twiganaga witwaga Benimana Helena ndetse wahariye neza Nyange, aramumenya, arahaguruka aramubwira ati mwatubabariye ko nkuze wadusabiye imbabazi aba bantu mukatubabarira, mumaze kwica Serafina, mumaze kwica Priska ari we ngewe, ubwo yumvaga napfuye kuko n'ubundi bahankuye sa nkaho nari ndi nko muri koma. Hanyuma aramubwira ngo noneho ubwo tuziranye tworohereza akazi. Umwana aravuga ngo ya twese turi Abanyarwanda, kuko muri kiriya gihe turi muri leta y'ubumwe bw'Abanyarwanda, nacyo banadutozaga, kandi n'abagize amahirwe bakarerwa n'ababyeyi beza nabo babaga bafite bahera no kuri iyo ndero. Umwana yahise amubwira atoya twese turi Abanyarwanda, ngo amukubita umugeri, umwana yitura hasi, arongera aramuzamura, byari nko kumutera ubwoba kugira ngo agere aho avuge, amworohereze ka kazi yamusabaga. Umwana arongera abihagararaho, nibwo yahise abona ko twe dutekereza ko muri uko kumumenya yabonye ko yanamuvuga, ahita nawe amurasa, umwana agwaho mu ishuri. Mu ishuri ryacu bishemo barasiyemo 3, barimo abo 2 bahise bapfa nanjye. Ariko ubwo muri icyo gihe hari umwana w'umuhungu witwa Ndemeye Valence, we yabonye ko ibintu byakomeye, nawe niwo muri kiriya gice, ariko tukagira amahirwe, ni nk'amahirwe twagize. Uwo mwana yari yaragenze hafi y'abasirikare b'abana bitaga ba Kadogo, bagiye mu gisirikare bakajya baba hafi yabo, babakurikira aho bagiye, bakurikira inkotanyi, kugeza ubwo nyuma yo kubohora igihugu cyacu cyabonye yuko abo bana bagomba kugaruka mu ishuri, bamugarura mu ishuri, nibwo twiganyemo. Yajyaga ndabyibuka kihagera, ni nawo mwaka twari twiganyemo muri uwo wa 97. Yajyaga atubwira, nawe yari yaracitse ku icumu, akajya atubwira ati dore iriya misozi, akatwereka imisozi y'iwabo mbese azigarurira ye, ati mwese muzaze mbagabire, dore amasambu y'iwacu aba, mbese akabitubwira. Arangije ariko kandi ka gisirikare navugaga ko kuba hafi y'inkotanyi, arangije aravuga ati rero dore mureke twirwaneho, mureke duhaguruke, dukomeje kuryama hano twashira. Ariko ubwo n'izo nterahamwe ziravuga tugire vuba, ubu inkotanyi zigiye kuza, murabizi ko zikora vuba, nuko bavugaga. Ariko ngiye mbivuze mu buryo bwiza, babivugaga babatuka, kandi njye ntago nabatuka kuko babohoye igihugu cyacu, murabona aho bakigejeje. Hanyuma arangije abana kuko bashyira ubwenge ku gihe, barahaguruka, arababwira ati mureke duhaguruke tugende mu kivunge, nubwo babambiye hari imbere ntihabura wenda abagwirirana natwe akagira abarokoka. Valence avuga ibyo ngibyo ntabwo bamwumvaga ku buryo yabivuze cyane hote vuba, kuko abana bari baryamye nyine munsi y'intebe henshi, yumvaga ashaka kurekura, nabo abasirikare bumva, nabo bumva bari bakiremo. Ariko nyine barahaguruka kivunge, baragenda ku mugani baragwirirana. Ariko kumwe nahoze mvuga, ishuri ryacu ryasaga nkaho riri munsi y'agapando, hejuru hari abandi bari hejuru n'amagrenade n'ibyuma. Ubwo yabasohotse agenda asohora abanyeshuri gutya bose kugira ngo basohoke bajye hanze, babandi nyine bafite grenade, ubwo bari bayiteguye barayituritsa. Ubwo yari ageze imbere y'umuryango, niwe yahise iturikana bwa mbere, ahita agwa imbere y'umuryango. Valence agenda nyine arokoye abanyeshuri, kuko ubwo nyine bimaze gukomera, twese twaravuze turi Abanyarwanda, tubikomeraho. Rero ubwo icyo yakoze ni ukuvuga ngo tugenda arabasohora, ariko nyine agwa hariya ntibyamuhira. Ariko icyiza ni uko havuyemo ikintu cyiza cyo kurokora bagenzi be. Hanyuma ubwo abakomeretse bandi benshi mu ishuri barenga 19 baturikamwe na ya mayekara, grenade iraturika, wakagira nyine mayekara agenda, niyo yabafasha. Ariko uwo yafashe mbere yamugushije aho ngaho, Valence ahita yipfira. Ariko hari n'umwana w'umukobwa
yashegeshe ku buryo byamuviriyemo gucika akaguru witwa Theodete n'abandi bagize ibikomere bitandukanye. Mu by'ukuri rero muri uko kugira vuba ariko nanone uko kugira n'iryo shyaka ubwo Valens yaravugaga ati mureke dusohoke, ushaka gusanga hari abandi nabo baguye mu giherahiro kuko twebwe mu wa gatanu uko nitwe twabanzaga noneho n'andi mashuri agakurikira uwa kane ukazagenda ukageza mu mwaka wa mbere. Uwa gatandatu wo impamvu tutamenye biri kuberayo icyo gihe ariko ubu nyine twarabisobanukiwe ni uko hari hasa nk'ahitaruye tukabyitiranya na ya matragite bavugaga. Mu by'ukuri ati ntihabura abandi, noneho n'aba banyeshuri bo muri ya myaka babonye igihiriri cy'abanyeshuri bacu basohotse bahise bamenya none nabo babasohoka inyuma bariruka barahunga biturutse ku ishuri ryacu biturutse ku ishuri ryacu. Hanyuma ubwo koko inkotanyi zo kabyara zitabara vuba n'ubundi ubwo zari zahageze mu minota mike, ntibyafashe iminota irenga, ntibyigeze bifata iminota, byafashe iminota hagati ya 15 na 20. Urumva bari baje babasaba kwitandukanya. Yego. Harimo abari abatutsi abandi ari abahutu bari bafite amahirwe yo kuba bakira. Kuki mutitandukanije? Mu by'ukuri navuga yuko ari nk'Imana yaduteguye niko navuga, ariko nanone n'igihugu cyacu buriya iyo bigisha abantu benshi bagenda bakuramo ubutumwa, ariko navuze ko iyo ugize amahirwe uba ufite n'ababyeyi bakureze neza. Mu by'ukuri uwo mugoroba inshuro nyinshi iyo twavaga gufata ifunguro ry'umugoroba tugiye gukora etude cyangwa gusubiramo amasomo yacu, wabonaga ari umuco wakwiriye wabaga mu ishuri ryacu, ariko twaje gusanga wari warakwiriye ikigo cyose. Twabanzaga gusenga, ndabyibuka muri iryo joro twari twasenze kandi buri munyeshuri wese yabigiragamo uruhare nta kwicamo ibice. Ni ukuvuga ngo twari dufite ranje 3 twasengaga, nabyita aturdero urukurikirane. Niba wenda ari iriya ranje akabanza runaka, ejo hagakurikiraho naka, ejo hagakurikiraho naka, gutyo gutyo buri wese akajya amenya igihe cye agezeho cyo gusenga. Rero uwo mugoroba ndabyibuka twari twigishijwe n'uriya mwana witwa Helena, uriya wahari wavuze ngo ndi umunyarwanda, wavuze ngo turi abanyarwanda, akabikomeraho imbere y'umuntu baziranye. Helena nta nubwo yari n'umututsi. Ndanabikunda cyane iyo ngeze hano kubivuga kugira ngo n'abandi babyigireho kuba intwari, ntabwo ari ukubikesha wenda uburere wahawe gusa, ushobora no kugira uburere wenda ukuye mu muryango gusa, ushobora no kubukura ku ishuri, ushobora no kubikura muri bagenzi bawe cyangwa se mu ijambo ry'Imana cyangwa se igihugu kubera ko kirimo kubibatoza. Ntunabikesha ubwoko. Ntunabikesha ubwoko. Helena rero ubwo nagira ngo mugarukeho muri icyo gihe kugira ngo mwumve ukuntu yabaye umwana mwiza, umunyarwanda nyawe. Muri icyo gihe papa we yari afungiye nawe gukekwaho gukora ibyaha muri jenoside, afungiye muri ya kasho nahoze mbabwira. Yahoze ngo ari inspecteur w'amashuri mbere ya jenoside. Rero mu gutegura mu kugira gute ibyo byose yabikekwagaho, ariko abimfura abintwari ku mugani nk'uko mwahoze mubivuga, akomera kuri bwa bunyarwanda twebwe abanyeshuri twahisemo. Avuga ati ndi umunyarwanda nubwo nkuzi sindi butatira iki gihango n'aba bana. Yarahagurutse asabira imbabazi. Uwo Helena rero nibyo naringezeho, niwe wari wanagezweho iryo joro. Sinzi ukuntu ibintu bihura. Iryo joro ni wari wadusengesheje, atwigisha ijambo ryo mu Baroma, ariko mu Gatolika bagira n'indirimbo ivuga ngo hari igihe cy'ubu ngubu n'igihe kizaza, bagahamya ukwemera kwabo bakavuga ngo nta kizadutanya nawe, ngo niba ari ibyago, niba ari inzara, niba ari inkota, byose nta cyantandukanya nawe. Iryo jambo ku bwanjye numva ryaraduteguye. Badusanze turi muri etude tunasobanura, burya mu gusubiramo amasomo usanga umwana umunyeshuri umwe yegeranye n'undi wenda abasha gushyigikira, abasha kumufasha. Badusanze muri uwo mwanya turi gushyigikirana.
basanga twanize n'ijambo ryaduteguye, inkota iraza, amasasu araza n'imbunda, Imana iradushyigikira dukomera kuri uwo mugambi w'ubutwari duhamya ubunyarwanda. Iryo jambo ryo mu Baroma mwari mwize icyo gihe rivuga iki? Ngo ni iki cyadutandukanya n'urukundo rwa Kristo? Ngo mbese ni amakuba, n'inzara, n'intambara, n'inkota? Rero nabyo uku gusengera hamwe ngiye nabonye nabyo byaradufashije, kuko twarateguranaga bigatuma twigishanya gushyira hamwe. Ariko ikindi nkuko nababwiye ni uburere bw'ababyeyi. Ngewe rwose mbivuga nkabishimangira, nakuze papa avuga ati mujye mubana neza n'abandi, ariko ubwo hari n'abandi bana. Ikindi muri kiriya gihe ni ikigo cy'ishuri, nababwiye ko ari nyuma y'imyaka 3 jenoside ihagaritswe, kandi kiriya gice impamvu nabisubiyemo cyari igice gikomeye cyakoze jenoside igeze aho umupadiri abwira abakristo bagasenyera kiliziya hejuru y'abandi bagenzi babo. Ariko ibyo byatumye ikigo kibasha kudufasha kuvuga ngo, ngira ngo hari umusaza witwa Murigande Aloyizi yatwigishaga iyobokamana, yajyaga akunda kutwigisha ibintu bya reconciliation, akajya avuga ngo amahoro, agahoberana, n'urumuri, ibintu nk'ibyo. Akatwigisha ubumwe, akatwigisha gukundana, ugasanga mbese igihe cyose nibyo bagarukaho. Ubuyobozi bw'ishuri, niba directeur agiye kudukoresha inama akavuga ati ahangaha ikintu mwese cyabazanye, ni ukuvuga babivomaga mu nyigisho nziza z'igihugu, noneho bakabibiba no mu bana. Ni nabyo nshaka no kugira ngo tuze kubigarukaho, abarezi bigisha ubu nabo bajye bigisha abana neza, babigishe muri wa murungu umwe w'ubumwe bw'Abanyarwanda. Ndetse ni nayo mahitamo igihugu cyacu cyahisemo, mujya mubyumva nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame abigarukaho. Hari amahitamo 3 yahaye Abanyarwanda, kimwe muri ibyo rero n'ubumwe, kubukomeraho birimo mu byo Abanyarwanda tugomba gutora, tugomba guhitamo. Hanyuma natwe ubwacu tugashyiraho akacu muri uko gusengera hamwe, muri uko gufatanya. Yewe no mu kurya wabonaga nta mwana wo mu wa mbere, nta wo mu wa kabiri, nta wo mu wa kangahe, twashyiraga hamwe. Sinzi cyari cyaratubibye mu rukundo rutuma dushyira hamwe. Ni nacyo gitangaje. Hari yashize imyaka 3 yonyine jenoside yakorewe Abatutsi bayo. Birenze kuri ibyo ngibyo, cyari igice nyine cyabayemo amarurirwa akomeye cyane. Jenoside yakorewe Abatutsi ku rwego rwo hejuru. Bumva ingengabitekerezo yari nyinshi. Abana bajyaga muri vakansi bagahura n'ababyeyi babo, cyangwa harimo n'abafite ibikomere byo kwicirwa n'iki. Kuki mwahise muhuza cyane? Mu by'ukuri navuga ngo twumvise vuba, nibyo navuga. Hari abari bafite amahirwe y'uko ibyo bintu bijyanye no, kuko jenoside nubwo bavuga ngo yakozwe, murabizi ko ari igice cy'Abahutu cyayikoreye Abatutsi, ariko mu Bahutu bose siko bakoze jenoside. Harimo ababirwanyije barabyanga, ndetse babasha no guhisha abarokotse. Ariko n'abacitse ku icumu, mu by'ukuri njye mpa amahirwe bwa burere wenda ababyeyi bamwe bari nubwo bakuriye mu kwigishwa inyigisho mbi, ariko hari n'abakomeye ku muco mu gihugu bafashije abandi. Ntekereza ko bamwe bari mu babyaye bamwe muri abo bana, twebwe aribo twebwe. Noneho ni nkuko nyine n'inkotanyi iyo babikubwiye baragiye bajya hanze, ariko bakomera kuri wa muco w'igihugu cyabo, bakomera kuri rwa rukundo rw'igihugu cyabo. No mu gihugu rero nubwo batagize amahirwe yo kubona babibigishaga, ariko hari n'abakomeye kuri rwa rukundo rw'igihugu cyabo, nubwo ntawe bari bafite ubibigisha. Hanyuma rero twanabihuza tukajya hamwe ku ishuri bakabidutoza. Natwe abanyeshuri navuga yuko twari muri iyo myaka ya 5 kuko ni ya 6 naho niko byagenze. Nabo banze kwitandukanya, bavuga bati twese turi Abanyarwanda, twabihuriyeho. Bigaragara yuko natwe rero n'uwaba yari afite nako gasigisigi ko mu babyeyi handi kwishiga nk'uko babivuga ngo atashye, ariko bwa bumwe twahuriragamo ku ishuri bwaramutravaye, cyangwa se yarabuyobotse ku buryo twashyize hamwe ntihagire uwitandukanye. Mu by'ukuri wenda mvugishije ukuri, niba ushaka ko mbivuga, njyewe nari ndi mu gice cy'abacitse ku icumu. Ariko umuntu wacitse ku icumu
ubwo wenda wo twakwita abatutsi. Ariko harimo n'abatari bararicitseho, abahutu bari bahari, reka tubivuge, ariko nabo babikomewe. Nabahaye n'urugero rwa wa mwana Hirene wari ugombaga wenda no kuvuga ati ngira umujinya na papa wanjye arafunze, ariko akavuga toya turi Abanyarwanda. Ni ukuvuga ngo wa mwana yari afite uburere yihariye. Navuga ngo natwe tubibona nk'igitangaza cyo kuba twese Imana yaradufashije muri kiriya gihe bakadusanga mu mwanya umwe. Navuga rero yuko natwe twabigizemo uruhare rwa bwa burere. Nanone ntuze kuvuga ngo ubwoba buriya bushobora gutuma wenda we wari umututsi uvuga uti reka ndigendeye, kuko bashobora akenshi hari n'igihe usanga wenda ibi by'amasura n'ibiki byose bareberagaho bagashyira abantu mu moko runaka n'iyo sura itabigaragaza, ku buryo ushobora kugenda ukavuga uti reka nanjye nigire mu bahutu batutsi ni akazi kabo. Kuko mu by'ukuri abantu twari tuziranye, ariko nanone umuntu ashobora no kuba yanakubwira igice yari arimo anakubeshya, ariko mu by'ukuri icyo njye mbona ni uko twaharaniye ubunyarwanda kandi bukagera ku musozo, tukabiharanira kugeza nyine wa mugani ya nkota ya cumu biza. Buriya barimo banandasa nshobora kuba nari kuvuga nti nabyemeye ndi umuhutu, ariko ntitwabikoze. Ni Imana yadukoresheje duhamya abo turi bo, kuko n'ubundi twari mu Abanyarwanda kandi twigishwa inyigisho zo kuba umwe no guhuza byanga bikunda. Watubwiye ko warucitse ku icumu, wari urokotse Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. 1997 hashize imyaka 3 naguhura n'ibyo ngibyo. Cyari gikomere kidasanzwe kuri wowe? Mu by'ukuri ku munyarwanda muzima, umunyarwanda muzima yemera, ni nabyo banatwigishaga. Ubundi baravuga ngo iyo wanze kumenera igihugu amaraso ngo imbwa ziyanywera ubusa. Hariya buriya umuntu agezweho n'amakuba, banaza basanze twese aho turi, bakimara kwinjira umuntu nubwo yacungaga yabaga asenga ngo Mana umfashe. Iryo joro niko nari imeze, nari ndimo mvana Imana nyeza, niba ubona ndi bupfe uyu munsi unyakire. Ntekereza ko ari nacyo, kuko kubizera cyangwa se kubemera Imana bazi ko nyuma y'aha ngaha hari ahandi bazajya. Rero njyewe nari namaze kwakira ko nshobora gupfa. Ndangije ntangira ni nako numvaga mu ishuri ryose bari kuvuga, buri wese avuga ngo Mana unyeze, dukomereza kuri ya masengesho twarimo, unyakire. Rero ntekereza ko izo mbaraga ari nazo zamfashije gutuma mpamya ukwemera, nkahamya ko ndi umunyarwanda kuruta ko njya muri bya bice. Ukimara gukora kuri Serafine ukumva bamurashe, kumva nyine ukoze mu maraso mu bwonko, nahise numva nyine mbabajwe n'inshuti yanjye. Yari inshuti yanjye nabivuze. Yari inshuti yanjye, nakozemo vuba nabwa ngo numve ko birangiye. Mpita mvuga ngo birarangiye. Ariko akaba yari mu bantu badukanguriraga kujya ku Mana cyane. Abo nakwita ko muri iki abarokore mujya mubumva, yari umwadeperi. Akunda kwegera abanyeshuri akababwiriza. Nabonaga n'ubundi ari umuntu mwiza, umuntu mbega ugororotse, yari umunyeshuri ugororotse. Nuri mubaza n'abandi muzasanga igihe cyose yaragendaga begera babwira dukwiye kugira gutya, dukwiye kwitegura. Buriya Jenoside yatweretse ko bishoboka, bigatuma rero abantu umuntu ahora ashakisha icyatuma akora neza, bimufasha no kwitegura akajya ahandi hantu heza. Rero Serafina nkozemo nahise numva mbabaye, ndavuga nti birarangiye. Ariko nyine nkaba nzi ko nyine nanjye bandi hejuru, ntangira kwitegura ko nanjye nkurikiraho. Ni nako kandi byahise bigenda. Mugize gutya rero baza no kubashyira ku rwego rw'intwari. Nyuma y'ibyo bintu nyine byabaye bitari byiza, mwanze kwitandukanya mu Banyarwanda. Ukimara kumva ku giti cyawe, ukimara kumva
babagize intwari. Uwo munsi byari bimeze gute? N'uyu munsi ubivuga umuntu ahita yumva akanyamuneza ahita yumva ibyishimo. Mu by'ukuri nahoze mbabwira ko tubikora ntabwo twari tuzi iby'ubutwari byari bitaranaza, ntabwo twari tuzi ko igihugu icyo gikorwa twakoze bazagishyira kuri urwo rwego. Mu by'ukuri rero kureba bakavuga bati uyu muntu yakoze ibikorwa bikwiye kubera abandi urugero, bakagushyira mu cyiciro gikomeye cy'ubutwari, byari birenze. Kandi uwo munsi babivuga bakabishyira ahabona, twari duhari na nyakubahwa perezida wa repubulika aradushimira dukora mu ntoki. Umuntu yumvaga ari umunsi udasanzwe, ngira ngo murabizi n'uyu munsi gukora mu biganza bya His Excellency nabwo hari wagenda wiruka uvuga uti mbega umuntu uri bunkoreho hari nawe ndabamuhaye wa mugisha. Uwo mugisha rero twawakiriye neza cyane. Mwawakiriye neza ariko se ntabwo mwigeze mwumva ko ari umutwaro ahubwo ukomeye cyane? Mu by'ukuri nibyo byaradushimishije, ariko nyine binaduha n'umukoro. Kwitandukanya byo ntabwo ntibishobora kongeraho uko byaba bimeze kose. N'uyu munsi ndabibahamiriza ko byaba bimeze kose, icyaza cyose kinjyana mu bice runaka ntabwo ushobora kukinsangamo. Reka mpere kuri Helena, wahagurutse akavuga ati twese turi abanyarwanda. Yanze kwitandukanya, yari umuhutukazi, yari afite cya kintu cyo kuba yakira, amahirwe yo kuba yakira na bagenzi be bagakira, ariko arabimera avuga ati ndi umunyarwanda. Ndashaka kumenya nk'ibintu bitatu utajya umwibagirwaho no mu buzima busanzwe. Mu buzima busanzwe yari umwana w'umuhanga, yari umwe mu bana b'abahanga, ariko nanjye nari umuhanga. Yari umwana w'umuhanga, umwana witanga, umwana wihangana. Impamvu uvuze ngo yihangana, Helena nababwiye ko se yari afunze, ariko hari hashize nk'igihe kitarenze umwaka mama wabo apfuye azize uburwayi busanzwe. Yari umwana rero nyine uri responsable wa famiye, niwe wari usigaye ari umukuru w'umuryango. Ibyo ntiyabirebyeho, ni cyane ko yari yamenye uwamurokora, ntiyabirebyeho. Kimwe natwe twese n'abandi bose twari mu ishuri, na ba bandi batakomeretse cyangwa batapfuye nabo uwo mujyo niwo twese twari dufite. Helena rero yari umwana wihangana. Ibaze kwihangana ugasigarana abana ukabarera. Ndabyibuka niho nahoze mvugira nti sinzi icyari cyaratugize umwe, ni nk'Imana yabyikoreye, n'u Rwanda rwabidukoze, natwe twisanga tumeze uko. Ndabyibuka hari igihe twasabaga uruhushya tukajya kumushyigikira, kuko ubwo yabaga muri interina, mama wapfuye ajya kubana, ko niwe wari imfura iwabo, ajya kubana na barumuna be. Twajyaga dusaba uruhushya rero tukajya kumushyigikira, kumufasha uturimo dutandukanye. Rero urwo rukundo nirwo ndimo mbiba, nirwo ndimo mbwira abanyarwanda badukurikiye, urubyiruko rutandukanye nirwo rukwiye kuturanga twese. Urumva ni ikintu gikomeye cyane. Nta mahame atatu ugenderaho kugira ngo ukomeze kuba Priska w'intwari? Ni menshi. Atatu? Ni menshi, ariko muri yo ngiye kuvuga y'ingenzi. Icya mbere ni ukubaha Imana, kuko nemera Imana ko ni nayo inadushoboza, nemera ko idushoboza n'ibyo twe tutashobora. Hanyuma icya kabiri ni ugukunda igihugu cyanjye, kubera yuko ni nacyo gihagarariye Imana hano, cyane cyane ubuyobozi bwacyo, nkagendera mu mirongo myiza yacyo kintoza. Icya gatatu no gukunda, ubwo gukunda hazamo mbere na mbere umuryango wanjye, hanyuma n'abadukikije. Ubwo ni abanyarwanda ku rugero rwabo tubasha kugeraho bose, twaba twagize amahirwe ubwo tukabitoza n'abandi. Numva rero iryo hame naryo ryo gukunda abandi, nkanabatoza no kuba nabo abantu
nacyo ni ikintu gikomeye. muri ibyo byose wumva mu mama atatu rwose nkuyemo ikintu cyitwa urukundo. Imana, kwikunda, gukunda igihugu cyawe, umuryango wawe ndetse n'abatugaragiye. Buriya nabyo tegeko rikomeye Yezu cyangwa Yesu yadusigiye cyane, ni urukundo. Murakoze cyane. Ngaho nguko uko niko twakwita igisobanuro cy'ubutwari. Wumvise ko ubutwari buharanirwa ntabwo buvukanwa. Nawe muri kano kanya rero birashoboka ko waba intwari ushingiye ku muryango wawe, ushingiye kuri sosiyete ubamo, ndetse ukagera no ku rwego rw'igihugu. Ubwo ngubwo uba wabaye intwari. Mwakoze cyane yo kubana natwe, naho ubutaha. Nitwa Gerard Mbabazi.